mu gice cya gatandatu aho ise w'uyu mwana yari agiye gukubita nyina. Ngira ngo murabizi ndimo ndasobanura ifilimi yitwa Secret Superstar yasohotse umwaka wa 2017. Uyu ni umwana wakundaga kuririmba wari uri hafi kuzaba umunyamuziki ukomeye cyane. Yumvaga yifuza yuko isi yose yazamumenya, ariko ise ntabwo yabyifuzaga cyane. Oya, ise yumvaga yuko uyu mwana yaba undi atabaye umuhanzi. Yumvaga yuko uyu mwana abaye umuhanzi atari byo byonyine bamusaba, ahubwo hari n'ibindi biba byihishe mu bijyanye n'ubuhanzi, kuko se yari umwubatsi. Ise yari umwenjenyeri mu gihugu cyose. Ntabwo yigeraga yizera uyu mwana impano ye, kuko twatangiranye mwagiye mwumvaho ibintu byose, yaciye amagitari, yakoze ibintu byose. Rero twari tugezeho arimo abwira agasaza ke kitwa Gudoti, ambara neza tugende mu bukwe. Yari agiye gusohokana umuryango we mu bukwe, ariko mbibutse nubwo yari agiye gusohokana umuryango we mu bukwe, ntabwo uyu mwana w'umukobwa ntabwo amujyanye, ntabwo ari kumujyana, yari kujyana nyina na gasaza ke. Uyu mwana ntabwo yamwemeraga cyane, ntabwo yajyaga amwemera. No, ndaza kuba nzabasobanurira uburyo ibintu byagiye bigenda byose, mwebwe tugombane tugendane neza. Hanyuma agiye kubonabona nyina asohotse yambaye ikanzu yonyine, yambaye inkweto gusa, imyenda yonyine nyine ukunda abadamu bambara. Ariko umugabo bimwanga mu nda, arebye mu izosi ry'umudamu abona mu izosi rye nta kintu kirimo. Abona nyine mu izosi nyine kwa urabona hari ukuntu abahinde baba bambaye ibintu by'ibishaneti bikomeye cyane. Arebye mu izosi abona nta mukufi urimo, katuwita umukufi. Araje amuga ati niko mada, gute ushobora kujya mu bukwe wambaye neza gutyo ariko mu izosi nta mukufi urimo? Wibagiwe ko nakugurira umukufi wa zahabu? Wagire ngo bajye bavuga ngo umugabo w'umwenjenyeri nkanjye mu gihugu uzwi afite umugore yananiwe kugurira umukufi wa zahabu, genda wambare. Umudamu yibuka ko nta mukufi afite. Arangije abwira umugabo ati mugabo mwiza, rero umukufi nawubitse mu nzu, ntabwo nzanawubitse. Umugabo amuga ati ni gute iyi nzu ko ari ntoya, iyi nzu ni ntoya cyane, ni gute iyi nzu ushobora kumbwira ngo ntabwo uzaho umukufi wawubitse, genda uwuhige. Umudamu ati nari nibagiwe, ati uyu mukufi nawubitse muri ya bake yacu. Ati iriya bake twayifunze kera, wanyweye ibiki? Genda uhige umukufi uzi wambaye wa mudamu. Umudamu arongera aribaraguzwa, ngaruka umunsi ko ndibutse ngo umukufi ngo nawujyanye ngo kwa musaza wanjye. Umugabo ati kwa musaza wawe ntabwo duheruka kujyayo, ndakaye ntabwo ujya wijyanaho ndabizi, wanyweye ibiki? Genda uhige umukufi. Ako kanya insiya wa mukobwa ahita aturuka hirya, yumva ibintu byakaze, ahita acengera mu nzu ajyana nyina ati ngwino tujye kuwuhiga. Bageze mu nzu barihigisha bya runyereshwa, bahita bahagarara. Umwana abwira nyina ati mama, ntabwo nshobora kwizera ko uriya mukufi ushobora kuba warawugurishije kugira ngo ukunde ngurire laptop. Twagiye tubanziranya mu bice bya mbere byagiye bibanza byose, twagiye tubona ukuntu yagiye amugura laptop kugira ngo akana kazamuke, twagiye tubona ukuntu kagiye gacuranga gitari, abantu baragakunda, ibintu byinshi nyine. Mujye mubanze mu bice byabanjirije iyi ngiyi murebe. Hanyuma rero umwana avuga ati ni gute waba warugushije umukufi wa zahabu ukagura laptop? Umubyeyi ati nagire ngo mpase ibyishimo byawe wa mwana we, guhera ukiri muto ntabwo nigiraga mbona na rimwe wishima, nagire ngo ndebe ko wakwishima mwana wanjye. Umwana avuga ati mama ntabwo wagakwiye kubikora. Nyine tirekera mwana wanjye, ntawe ukwiye kumbwira, ntawe ukwiye kumbwira icyo gukora. None nakikubwiriza ko papa agiye kukwica biragenda ute? Ati wenda reka nkwereke, reka wenda mubwire ko nawubuze, ntaza aho nawujugunye, wenda ushobora kuba warariwe n'umuswa, wenda ushobora kuba waratanye mu bitaka. Ni umwana ati mama ntabwo ibyo birashoboka. Agikingura urugi agiye kubona se ari imbere y'urugi, byose ibyo bavugaga byose babyumvaga, byose yabyumvaga. Mana nyagasani, ako kanya se azabira ngo n'uburakari ati ni koko umukufi warawugurishije kugira ngo ukurire kariya laptop k'ubururu. Warambeshye ngo ni musaza wawe yakohereje, kumbe niwe wakaguriza. Nagatanga ya musaza yohereza ibintu bishyashya. Bada ngwino hano. Umwana ati papa hafi, nyamuna hafi.
icyo gihe ako kanya bagati jyana musaza wawe, mujyane, mutabona ukuntu amaraso atabatarukira. Hanyuma wese akurwa n'umugore we. Umwana abona yanze kugenda, umugabo ahita kubita umugore we urushyi rwo mu matama. Mana Nyagasani, aho niho umuntu atangira abera imbwa. Akimara kurumukubita abana bareba, abana bahita basohoka bajya hanze, batabona aho ababyeyi bari kurwana. Bararwana ku isi, aramukubita. Umugabo akubita umugore we, umugabo akubita umugore we, arongera aramunoba koko. Maze ibintu birameneka, birashwanyagurika. Bikimara gushwanyagurika, umwana ahita yinjira ati mama, ati papa, tuce mama wanjye, ariko utamwica uterekera, ariko uterekera. Ati njye nta nubwo iriya laptop nyikeneye, nushaka kuyijyana. Ati hagiye na laptop, yizane hano mwereke, genda uyizane. Umwana ahita yinjira mu cyumba n'uburakari bwinshi, ataterura ya laptop arayizana. Arangije wa mugabo ahita abwira nyina ati umugore we, niwe waguze iyi laptop, yifata ugenda uyijugunye, yifate. Umwana abona nyina atangiye kugira ubwoba. Umwana yari yagize umutima ukomeye, ahita afata laptop, avuga ati mama, aho kugira ngo bimugendekere gutya, reka aba ari igihe bibaho. Ahita agenda yiruka, kandi iyo laptop niyo yari imufitiye inzozi ze, niyo yari itangiye kuzamuzamura. Ahita agenda yihuta cyane, arihuta, aragenda agera ku gipangu, ahita yirekurira hasi. Kandi bari babagahe muri etaje. Laptop iramanuka no hasi kuri sima ngo pa, cyangwa se muri kaburimbo, irashwanyagurika yose. Ibaze nawe, uwo mwana niwe wari ufite nizo nzozi zonyine yari afite zo kuzamuzamura. Ngire ngo murabizi, ubu ni ubusobanuro bwa filimi ngenda mbaha, bwa filimi zagiye ziba buri kantu ku kandi, mbagenda mbanyuriramo. Nimba mutarabonye iyo filimi, ngende nyibabwira ukuntu byagenze, se iyo nkuru ukuntu byagenze. Umwana abona laptop ishwanyagurika. Uyu mugabo ikintu cyose umwana akozeho cyamuzamura, arakicaza. Nyagasani Mana, yamushwanyagurije gitari, ibintu byose yamubujije kujya mu marushanwa, amushwanyaguriza gitari, ibintu byose arabimubuza. None na laptop yari afite nayo atumye imeneka. Reka dukomeze muri episode cyangwa se mu gice cya kangahe, cya 7. Tuzongera. Bye bye, ciao ciao.